Mera neza. Koramo sibyo, koramo. Koramo. Koramo, si wowe se wari uri kumbwira ngo wumvaga dutinya se? Kuramo ibi Koramo. bigofero. Aha turashize noneho. Sikongera batatu. Kuntera ubwoba koko. Zana izo makeup mbanze muhe Umva banza icyo umubwire bita aka maoneshe. makeup. Chérie, sibyo? Umva, ugiye gusa nkatwe, uri kubona inzobe yanjye? Reba inzobe yanjye. Njye nagize umwaku nyine, amavuta yanjye arashira, hajemo udukovu. Wowe noneho urayatangirana kandi ntabwo uzigera uyabura, bitewe n'ukuntu ugiye kubona amafaranga y'ahatari, y'ahatari. Ese Nadi, Karame. uzajya ukurura abandi? Lisi, Lisi! Oh! Ese Lisi, waje kuko ukareka kumfatanya n'ibi bibazo noneho nifitiye ngewe? Se no. Ese ntabwo wanyumva? Ubu se tutari kureba muri uru rugo koko? Ayiwe, ese we, bimeze bite ubu? Njyewe byananshatse, niyo mpamvu numvaga. Ese uvuye douche? Nari ngiye gukaraba ahubwo. Ese ubireka? Umva, mbabarira nkubwire, ukurikije bino bibazo turi kubona muri runo rugo by'ubukene, Abebi waza amaze gusaza, ngewe usika abahungu bose bamaze kunyanga. N'ubundi bajya bavuga ngo iyo zashaje biba byarangiye. None se ntabwo bazi ko akungo gashaje ariko karyoshya imboga? Ubu bari kunyikoraho ibiki koko? Hari kuvuka utwana twiza dufite itoto dutambuka. Ndi kunywa iki, baby? Inaji, ibaze inaji. Ibaze naji sireyi, nkatwe twajyaga tunywa amawayini hano mu nzu acicikana, icupa rishira irindi riza. Ibaze nawe nyine. Ese ubu dukora iki? Ahubwo reka nkwereke kano kana twazanye, kari muri ya myaka, kameze neza, umwe agatangamo pasi kakaryamo amafaranga. None se ko katarasimbukuza ibirumbi yagasigaye kambara noneho? Ceceka, ahangaha nta dukabutura, udukanzu tunuze twose. Apostle, we have this. Wowe niwe mwakwambarana. Nta kiba. Umukubite twa dukabutura, sibyo? None ubonye kazanye n'amabuno, gasigaye gashyuye, gasa naho gasa neza. Kose we waba hano muri ibi biryo nuko twakennye, ariko noneho reba nyine ukuntu yasanze tumeze, ubusa yabura gucya. Wowe gasigaye gafite amabuno adedera. Wabibonye? Yesu we, aratetema. Umva, reka tugahamagara, uri kumva, tugakubite makeup, tukagire neza, niturangiza urumva tugasirimure nyine, ugakubite twa dukabutura twawe. Ewa. Kumva, niturangiza duhita tugashakira pasi, noneho bya bigabo wenda bisigaye bitakitureba bihita byo bikabona. Urabizi rega, urumva, urabizi agakobwa gashyashya abagabo Aha baba turashize bakarahishe. noneho. Uretse Nadi! Oui, mabuja. Gahora karekereje kakitaba. Nadi! Oui. Aho se we wajya utebuka, bébé? Ngo bimeze bite se? Rero mabuja. Ngambwira wicare hano, nta kibazo. Ibi bintu uba wambaye ubona koko bijyanye? Ndebera, ngayicarira hano chérie, ahangaha hagati yacu. Mabuja, ni amahoro ko muri kumwe? Ni amahoro pe, nta kibazo. Icara hano chérie. Ese umeze ute? Meze neza. Kutadusasiye se? Nari ngiye gusasa ariko nasanze isi waryama. Wasomye hose ku ka energy. Oya mabuja, murakoze. Nagumaho. Oya. Oya, ntabwo nkubwira nabi, humura, ntabwo ari bya bindi bisanzwe. Ihangane. Urabona uyu munsi ntabaye akana Ikibazo keza. Ngo mabuja bari kuntungura. Nta kibazo. Kunyirukana. Yego koko. Oya, usu koko maranye Yesu, baby, urabona twamwirukana? Twabibona. Ntabwo twakwirukana. None se Nadi, urabibona gute tugusirimuye ugasa nkatwe? Ukabona amafaranga menshi. Uri kubona risi ukuntu atangiye gusa neza? Reba ukuntu yabaye inzobe. Apostle, we have this. Tukagusirimura ukaba umusirimu, ari amafaranga twaguhembaga ko yari makeya, none ukabona ahandi uzayivana amafaranga menshi. Urabyumva gute? Menshi. Menshi. Menshi cyane. Noneho amafaranga kano menshi. gakara kawe gahita kamera neza, agasatsi kakamera neza. Utu duheri tugashira n'uduheri. Umva mana yanjye, ubundi ukaka koko. Sibyo? Sibyo, Nadi? Mutangiye kuntera ubwoba ko. Zana izo makeup mbanze muhe Umva, banza icyo umubwire bita aka maoneshe. makeup. Chérie, sibyo? Umva, ugiye gusa nkatwe. Uri kubona inzobe yanjye? Ureba inzobe yanjye. Njye nagize umwaku nyine, amavuta yanjye arashira, hajemo udukovu. Wowe noneho urayatangirana kandi ntabwo uzigera uyabura bitewe ubona amafaranga y'ahatari, y'ahatari. Raruje ampaye kugira ngo uze bya Aha, turashize noneho. Umuchéri, mva rero nkubwire, ntunagire ngo rero ibyombo ubu nanjye ngiye Urimo kujya satani. ngufasha. Ntabwo ari gusa. Kogereze, urumva, usohoke utembere, umenye Kigali. Reka icyaro kimuvemo. Kumbura n'abashuti. Ehe, uwo ntamahame. We hama hamwe ibyiza uzanshima nyuma, urumva? Noneho umva, risi uri bujye mu isoko uhite umuzanira utundi duherere bimusaziyeho. None se umva, Nadi, si uheruka gusura mama wawe? Ndabizi, sibyo? Noneho What? ejo tuzamuha uruhushya bébé agenda amusura agaruke, noneho yarefreshinze mind ku buryo aza umeze neza, sibyo? Wetin be this? Jesus, Jesus. Tuzamugurira igitenge, sibyo? Noneho urumva, chérie, reba hano. Ushaka mbikore wireba? Ngakira ube wireba, sibyo? Urebe uhita ukuntu uhita usa agakara kawe. Noneho uzi ni uko ubu ngubu utarabimenyera. Uzi nimara kugukubita utumakeup nk'inshuro zingahe nkajya nkujyana noneho no muri salon. Siga ko hasi k'ibikara. Kano. Ataba umweru. Kano. Akangaka. Urumva ariko ukuntu tugukunda? Reba resi ukuntu aba ari uhita ambwira nyine ukuntu ngukorera, sibyo? Noneho urumva. Action. Musigire. Nadi. Ngareba hano shu. Urabona umuterere. Nagera gutya shu. Urabona umuterere shu, umuterere. Ubundi mu minsi iri imbere uzavamo umukobwa mwiza. Ntabwo wamubonye ukuntu n'ubundi reka n'ubundi ni keza, none ugasiga karazana amabuno. Nadi, siko nta mabuno wari ufite uza tu, wari umeze nk'imbazi. Mabuja. Eh? Cyaro ni kibi. Cyaro ni kibi, chérie, usigaye usa neza. Cyaro ni na kibirata. Kanati agasigaye uri kenshi. Aha, turashize noneho. Ko baraje. Tangira kuri kane. Yo mana, kanadi agasigaye ari keza. Oya, mwisubire. Niyo mpamvu kwajya umugabo ari kukureba. Ndi kuko mwana. Okay, record, action. Bari kanadi ya mana agasigaye ari keza, bisigaye ari keza, bébé. Mwah. Iwe shaye piye wamutera neza, siko uzi kubikora fresh isi. Action. Ubu ngubu hariho nk'urwembe natangira kunabwira. Ndabibonye, urabizi byatari. Umva, action. Ewana, shangiye kugutera akamakeup hashye koko. Umva, ubundi kamuterere n'akarusha. Ubuse Nadiya tugira akembe, ntabwo umucishirije hano gutya bene. Sha, mumucishirijeho sha. Nareba none ejo tuzaba twagakoze ako. Nadiya mana twe batunywa Nadira, si twebwe ba mbere ukoreye ukabona turi abana beza? Yego, tuzakomeza tukubere abana beza. Kajya gutya. Kumana gafite agakara keza bakabonye. Sha, byatanje. Nadia, uzwi. Wetin be this? Urimo satanisha, ntabwo ari gusa. Maze kwitamura fresh. Aha, turashize noneho. Nadia, Nadia. Action. Mana we, ndakuneza bakeza. Irebe nyine, irebe, chérie. Yesu we, nawe ngiye kujya mbakurura. What? Ese Nadia, Karame. Uzajya ukurura abandi? Niko muko ugiye gukurura abande? Oya mabuja, nibwo nabyumvagamo. We ntutunare. Ahise yatura we. Abakobwa batura nabi. Okay. Ngaho igire mu kazi kawe, komereza imirimo yawe, gusa nyine urasa neza tu. Wabaye keza. Sawa, ihute. Aha turashize noneho. Kanjye kureba shirira aho ngaho. Ese ni wowe kabuye? Cyane njyewe mwa maze intuzi zawe naje zituma niba nta kabuzo kakakugeraho. Umbera mushya meze gute se? Iyi njyewe ibyanjye byose bihora ari bishyashya, ari ibintu vuba. Aha. Gahunda Shira hano. zimeze gute shushu? Gahunda none uyu ugasanga. Ibintu wankoreye do reba. Njye mpora ndi mushya. None diri imeze neza ityaye. Iri terebye. Ego ko. Aha. Erega njye n'ubusanzwe bayita Kabuhana Setse Kakwana injiniya wa karitsiye, abantu bose baranzi. Iyi niyo mpamvu rero. Wetin be this? Jesus, Jesus. Ugira ngo abantu bose baramuzi. Kabuhana. Bose bose. Bose nta muntu n'umwe utanzi. Umva rero. Ese ubundi kutambaza ngo gahunda imeze gute? Nyine ubwo urumva navuga ngo abantu bose. N'amatsiko ufite? N'amatsiko ufite? Amatsiko gusa. Ni ngo mfite amatsiko. Mfite amatsiko. Ndakwikundira ni ukuri. Biteye gute? Ese gahunda ukuntu zimeze. Yongera ufate. Ngaho ziba nabyumva. Ndahiro. Injiniya wa karitsiye uri kundeba. Aha turashize noneho. Sinsigaye ndi akazuba zuba se? Kaka. Aho ni ibisanzwe nta gishya kirimo. Si ni ibisanzwe pe. Aho se. Ese ubwo igishya kirimo ni iki? Uko nsanzwe nkubona wenda ibi ngibi washyizeho byo ni nk'ibiziriko by'ihene. Se ubu umaze kumpaga ako kageni koko ku buryo wumva nsanzwe. Kuguhaga bwo. Urabona narenze? Nyine kuguhaga bwo urumva nta gishya de special ni bya bindi ni nkuko wabona iby'ibijumba ibijumba n'ibishyimbo ibijumba n'ibishyimbo urumva ni haha ni urwara amangati ugasura. Ako kabwa. So okay. Nganyibariza icyo narindi kukubwira. Ndumva njyewe waranciye amazi. We ntagaruka guca amazi. Oya mukecuru we ni ibisanzwe simubwire buki. Cyakoze muhaga nabi. Ubu ubonye ko ndi umukecuru aka kanya. We ntabwo ari uguhaga. Urabona iyo umaze kurya, ntabwo uzi ko abantu bose bafite inzara. Soke, katubyihorere. Reka nguha ahubwo pasi ya danje. Agurumana iri kwaka gutya. Yego. Ni akana k'akanyogwe kameze neza. Gatoya. Pe. Ubona kakiri? Akanyogwe niwumva akanyogwe. Uragafite se? Cyangwa arari? Uribuka kakana kaje kudusavinga cya gihe nyine wadusuye. Kakaza muri sawa. Yego. Kakana ubu none twaragasimuye. Umva utubochko pa. Aha turashize noneho. Noneho kariya kana nkikabona rero ndashatse kubikubwira ndavuga naka kana niko nshaka ariko mbura uko mbikubwira none wowe akira ukabije inzozi. Oya buriya ubimbwira cyagihe nari kukwica. Ujye utegereza umuntu yirebere. Igihe n'igihe cyacyo imvura igura igihe. Wari wabona imvura igwa mu mpeshyi igura imva mu itumba. Kabwana urumva kariya kana mbabarira umbwire amafaranga uzamperezamo. Ariko kuki utavuga nk'umuntu ufite ubwonko bwinshi? Uzashaka yose kariya kana nakwishyura kuko kariya ni akanyogwe. Ndahira. Izina ry'Imana. Wakemeye? Kwemera gusa? Kariya kana ni akanyogwe. Njyewe. Tatashe. Ngaho da. Usigaye uzi gukina komedi nawe se? Umpaye. Nese ugiye he? Banza nyine uza hano tuvugane. Nyine ngo namubwire. Akase ko gasaze gato. Yewe Nadi. Nadi. Ngwino nkubwire. Wagarutse nkakubwira. Ngwino. Waba ushaka nkubwire. Nari nje gukora akazi ko mu rugo. Ntabwo nari nje kwishoboza. Ese ko mbanira kugira ngo bandebe. Waba ushaka oya? Nyine umva. Nawe wacu wapfuye utyo nawe wacu wapfuye ari indaya. None se kandi ibyo ngibyo we wabyumvishe he? Nadi oya. Nadi turashize noneho. Nagiye. Akase kabyumvishije. Mpa amafaranga yanjye muzameze kuri telefone nzabahamagara. Mbabwire ibintu byashira ndataje. Sha Nadi ntayo naguha habe n'uruvume habe n'urw'ikirundi. Polisi se zo kudukora iki? Rega karadukanga. Jyana ubuzima barahenda amagara arahenda. Lisi. Lisi. Yashinamye ntabwo ubonye ko igiye ureba he? Ako si wowe. Yari yaturungurutse, yatwumvishije. Ahubwo aka gakino urimo kugira ni bwoko ki? Izina ry'Imana, ingegera ntabwo yari izi deal. Urantumira wamuhaye na gahunda yo kugira ngo atahe. Umva, ko se wanyumvishije deal nayipanganye na Lisi, urumva ntabwo nabuzwa n'abagabo. Akandi kantu washyizemo ngo polisi zirahari. Polisi kujya we ntabwo birimo. Mane njye nzirenganura, mbese hari ako twacuruje nigaturumbuke. Nkubwire, iyo wanzanye mu mukino buriya ngiye kaguhana seseka kwandi, icyo wanzanyemo kira kumvikane. Nawe cyane. Wahe nko guki? Wistress wewe. Wewe. Harayawe nariye. Uranyakiranye. We umva, ibyo yari bumpe nawe urabimpa. Ibyo yari bumpe urabimpa. Ese kabana urajya he? Ibyo yari bumpe urabimpa. Umva, njyewe urabi neza tugende. Gumana yakosoye njyana buhoro. Kubiza hari icyo ntinya ngwino. Kumuna muri babiri. Batangaye. Yesu uryame hano. Bayo. Jya. Mera neza. Koramo sibyo koramo. Koramo. Si wowe se wari uri kumbwira ngo wumvaga dutinya se. Koramo ibi bigofe. Aha, turashize noneho. Kuko njye batarimo gukura. Nyine ndakuramo. Kuramo ufite ubwoba bw'iki?